Ahubwo uriya mugabo wari Noneho ndabikwibwira. kandi Bagukereza. Oya. Kandi banyereza. Noneho ndabimwibwiriye. Nemeye ko umwana nzamufasha Njyewe n'ibindi ndabimwemereye. byose. Ndabimwemereye. Arabukora gute se kandi Ndabukora gute kandi chéri wanjye Nyine afite ikibazo? nabukore. Nicyo Nyine niyo mpamvu. Urumva nakora ubukwe, ndumva Ndi kwibaza ari imiti abantu. Ni ntabwo bashaka kuntega kuva Nabukore. amagambo twavuganye. Nyine nanjye nabemereye, nabahaye uburenganzira. Icyo nshaka njye ni umwana. Ubundi mwe ntimukore ubukwe, njye nigeze mbabuza ubukwe? Ahubwo uwo mwana nshaka kumenya neza ahantu ari. Nshaka Nyine kumenya uko neza. ushaka kumenya aho umwana ari, nanjye ari kuvuga ngo Bahereye batinze kera. ubukwe. Bahereye kera cyane. Uriya mukobwa bamumbuza ngo arabona ngo aracyari kumwe na se, kandi se ntaboneka, si bo baringa byumvise ko umwana ari bo bamufite. Reka da. Biri kumvikana neza cyane. Nyamara Urumva nibyo ni umutego. batohoza, Icyo amenya. nshatse kubabwira ni kimwe: baba baramuhungishije ngo bazamwambutse rwihishwa, ntabwo bizashoboka. Byashoboka gute? Umwana ku mupaka yambuka ari uko ise na nyina babisinyiye. None se urazamusinyira nka se? Ahubwo Byo basezeranye, uretse isezerano rihari. Mu irangamimerere umwana ntiyanditse. Yaranditse. Abona None nimba nimba adahari yanditse. yagiye Ntabwo atarongera. bishoboka. Birashoboka Ntabwo cyane. Mbese ubundi Iyo se adahari, atari aho ngaho. Ahubwo dore ikintu gihari njye ngiye kuzakora, ni ukuvuga ngo ndashaka mumfashe mwebwe, wenda twatanga n'amatangazo, ariko ndabizi neza baravuga ngo ababurana ari babiri umwe aba yigiza nkana. Byanga byakunda, buriya umuntu ngo ushobora kuyoberwa uburyo akwibyemo, ariko ntabwo wayoberwa ahantu aguhishe. Ariko Ni tuvuga ukuvuga ngo ngo ngenda mbizi mbizi uwo neza. mwana, Umumama yaje yiba uwo mwana umwana. bamutwaye nyina. Rero mu by'ukuri, niba uri umubyeyi we, umubyeyi wese yadefanda umwana we, ariko ntabwo yamubuza amahirwe ari imbere y'iterambere ry'umuntu, ubwo ry'umukobwa w'umuhungu we. Cyane ko Niba Claudine abayeho neza n'umwana yawe abayeho n'umwana neza. wawe kandi uwanyu. Njyewe nta Erega kibazo rwose. njyewe ibyo ntabwo nabyanze. Ntugire ikibazo. Njyewe narababwiye ngo aho bigeze aha ubu ngubu. Yankuye mu ishuri Yaba. ngiye gukora ikizami cya leta, ndamwubaha, ambwira ko Claudine batakivugana. Kuri ubu ngubu umukobwa yahagaze avuga ati: "Njyewe nshaka uburenganzira bw'umwana wanjye." Kano kanya njyewe mu kanya nari kwivugira nti umuryango wanyu ufite amadayimoni y'ibigo. Njyewe niyo mpamvu icyo kintu mbabwiza ukuri, reka njye mbabwize. Iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, iyo nitegereje neza nkareba amazi na Inosenti, ntekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana. I love you so much. Come to me, come to me. Je t'aime trop. Nalinga mingi wana. Manzi na Innocent, nukuri ndabashimiye, mwahisemo neza, nukuri muraberanye. Manzi na Innocent, isonga mbere, turabashyigikiye. Umeze neza cyane, dukurikirana umunsi ku munsi kuri Manzi na Innocent. Nizere ko umeze neza cyane. Kora subscribe nyamuneka, Manzi na Innocent. Nizere ko utarakora subscribe, niko kabi. Gerageza ukore subscribe nyamuneka kugira ngo tugere kure cyane hashoboka, kugira ngo tubashe no kubana mu biganiro byacu bya buri munsi. Ni igiti nk'ibisanzwe ubagezaho ibiganiro bigiye bitandukanye. Arimo kwibaza ngo kuki uri kuri Manzi na Innocent? Impamvu ingana ururo, niko basubiza mu Kinyarwanda. Hari igihe umuntu yibaza ibibazo nk'ibyo ngibyo, ariko haba hari impamvu mpari mba ngira ngo tubashe kubana, tutaramane, tuganire mu bice bigiye bitandukanye. Umeze neza se? Meze neza cyane. Amakuru? Ni meza mbo. Nyita Morgan, ni ibisanzwe, urabizi tumaranye igihe. Yegeze mikoro kugira ngo Urabizi nyita Morgan, urabizi tumaranye igihe. Twari twahuriye ushize, twari twahuye, ariko ubu nari nje mfite ikibazo gikomeye cyane. Hari amakuru numvise, ariko ubwo buryo nayumvisemo yarandiye cyane. Ibintu byo kuvuga ngo umwana yarabuze. Kuki abantu bashaka kunsenyera ubukwe? Kuki ngira urukundo namara kurwubaka abantu babona rumaze gukomera? Umukobwa twari twanye gahunda, twemeranyijwe, nanavuye Kenya nje kumureba, byose twabishyize ku murongo, nawe yari yabikunze. None hajemo case ivuga ngo umwana ngo yarabuze. Nkumva ahubwo njye Baba bashaka bagukereza. Barimo kunyereza. Abantu bari kugenda baburisha uwo mwana, ubundi bari kuva he? Yagiye he? Eh? Nayo mpamvu ubu ngubu nshaka kugira ngo bame détails zose, menye neza imva n'imvano y'uwo mwana, kuko ngewe numva ngo yarabuze, kandi abuze kubera ko umuntu babona ko amaze kubyemera. Ubukwe bugiye kuba. Ubukwe bugiye kuba. Aha mama Elisa, ruvugaho iki? Yewe, murakoze cyane. Njyewe reka mbabwire, ubu njye mfite n'umubabaro pe. Njye nk'uko ubushize duherukana narabikubwiye, ndakubwira nti ndagushimira ko Umpaye amakuru. wampaye amakuru. Narabigushimiye pe. Rero cyakoze baca umugani ngo amaboko atareshya ntaramukanya. Mbabara Mu umubwira. buhe buryo? Ntabwo mututse pe. Nta nubwo nanamusuzugura kuko simuzi. Muzi uku nguku nyine. Ushatse kuvuga iki nyine? Aragira abantu bakuru bavuga ibintu tukabipinga cyangwa se utazi n'ibyo ari byo. Amaboko atareshya ataramukanya ni ayahe? Oya. Ni ayawe na Mu n'uyu? by'ukuri arabona njye nawe tugiye guhangana. Ubwo uriya ni umukazana wanjye, biri kwitwa ko ari umusheri we. Noneho reka mbimwibwirire, mubwize ukuri nawe abimenye. Sibyo? Ubukwe nabukore. Nabukore rwose, ndabimwemereye, nabukore rwose butahe. Ubikuye ku mutima? Ndabimwemereye mbikuye ku mutima rwose, nabukore mana we, butahe. Nabona butashye nyine azabikore niba utahe. Ariko ukeneye umwuzukuru. Ariko nkeneye umwuzukuru, amakuru niwe wayampaye. Umwuzukuru Kandi umwana njyewe yarabuze. urabizi neza. Uyu ari gukeka yuko ari wowe umufite. Nakubwiye ko ndi mu iperereza ryanjye. Ndabizi neza ko umwana azava mu maboko yawe kandi uzabibona. Njyewe urabizi ko naguhakaniye ko ntawe mfite, ntabwo ubizi? Narabikubwiye kandi Nawe urabyemera ko ntawe afite? Oya. None uyu nawe nimba Nibo bashaka gutinza ubukwe. Bari kugira ngo banice Yewe, ubukwe, ntabwo ndi gutinza bagarure ahubwo ubukwe. uriya mugabo wari Reka, umwana we ndabikwibwira. Kandi Oya. kandi banyereza. Noneho ndabimwibwiriye. Nemeye ko umwana azamufasha Njyewe n'ibindi bintu ndabimwemereye. byose. Ndabimwemereye, ubukwe nabukore. Sibyo? Arabukora gute se kandi Nabukora gute afite ikibazo? kandi chéri wanjye afite Nyine ikibazo? nabukore. Nicyo Nyine niyo makuru. Urumva nakora ubukwe kuba Ngende kwibaza ari imitego Babasha muri ni gutega. ntabwo bashaka kuntega kuva. Nabukore. Ngende kwibaza ari imitego muri gutega kugira ngo Ntabwo. None se batagenda. afitiye impuhwe umwana atabyaye? None se wakunda umugore wabyaye utazi ko yabyaye? Iyo wakunze umuntu, Ni iyo imitwe. wakunze, aga ari imitwe. Iyo wakunze Wasigaye umuntu, harateye ibintu, iyo wakunze ukumva ngo abana n'ibyo byose bapfuye, waba abana wabikunze. bagize uruhe. Nta cyizere na kimwe cy'umuntu wo muri ino minsi nshobora kubona. Iyo wakunze umuntu Sibyo? n'abana be n'ikintu cyose icyo ari cyo cyose uba wacyemeye, uba wemeye kumuzana mu rugo. Mbese usibye n'ubyaye rimwe, n'ubyaye ufite kabiri, urukundo, ufite urukundo nyine. Wa mukobwa wanyu Urukundo ni urukundo. Wimutinza, Ni wowe ukunda wimushyira se ku cyangwa ni wowe ruhande. umukunda? Uriya mukobwa turakundana njye nawe, amagambo twavuganye Nyine nanjye nabemereye, nabahaye uburenganzira. Icyo nshaka njye n'umwana, ubundi mwe ntimukore ubukwe. Njye nigeze mbabuza ubukwe? Ahubwo uwo mwana nshaka kumenya neza ahantu ari. Nshaka Nyine kumenya uko neza ushaka ahantu ari. kumenya aho umwana ari, nanjye niho nshaka kumenya ahantu ari. Kuko mwanabipinze kuva na mbere. Reka nkubwire, amaherezo yabyo Mwerekera uzayamenya. cyane mubyanga. Sibyo? We ari kuvuga ngo Barekera. batinze ubukwe. Bahereye kera cyane. Uriya mukobwa bamumbuza ngo arabona ngo aracyari kumwe na se, kandi se ntaboneka, si we baringa asabaho. Njyewe uriya mwana natangiye mufasha, natangiye mufasha. Ese Baramubuze. umwana wa Claudine, Musa wa mugani. baramubuze, si we baringa abaho. Yari yaragiye he? Yaragiye he? Ni ukuvuga ngo Aho yagiye, iyo reka mbaze. iyo Aho baravuga ngo yari ari, aho baravuga yari ngo ari. Yari Ntabwo uyu ku ishuri nguyu nawe. ntabwo yashinzwe Baravuga ngo- kumenya baravuga aho ngo- yari ari Mbese byanze. yari he mbere atereta? Oya, Reka reka mbanze nkubwire. nkubwire. Icyo kuvuga ngo yari ari he, uyu ntabwo Banza ashinzwe umumbarize, kumenya banza aho ari. njyewe umumbarize. Sibyo? Amahirwe ahari ni uko uhari, kugira ngo wenda Nawe akaba ahari. n'abadukurikiye batugire inama, nawe akaba ahari. Noneho ubu twabishyize ku ipanu, sibyo? Mbere yo guta umwana, sibyo, byari byagenze bite? Yari ari he kugira ngo uriya mwana Yewe, Oya. kugira aho umwaka n'igice ugera, Reka tureke amagambo. Nta n'isukari aramuhereza. Amagambo menshi. Yaramuhereza. Reka tureke amagambo menshi. Si ubukwe ari kuvuga, si ubukwe ari kuvuga ngo ashaka gukora. Ntabukora, hari ikindi. Uriya mukobwa we, Irangiye. gahunda twagiranye kuva icyo gihe twamenyana arazizi. Ubu ngubu nk'ibintu byose Ubukwe, tuba tumaze kugirana njyewe reka arabizi. nkubwire, sinakubujije gukora ubukwe. Barimo barabangiza. Bari ukabukora ko wabukoze, njye nigeze Mubanze muzane uwo mwana mushyira Ngaho. byo kumujyana kure, niba mwaramukinye Ahubwo reka mwamushyize nkubwire, runaka, ntabwo nimba tujye wumva ushaka tubishaka. gukora ubukwe, ukaba wumva ushaka kubukora, zana uwo mwana kuko Ako se- nicyo ngenda gushaka. Nawe uriya musheri wawe, niba ari umusheri wawe, nimba ari Ubundi baravuga ugenda ngo gukora ubukwe, ipusi iyo nawe yavuye mu rugo bikagenda Yabaye yabaye inturo. inturo. Niba uwo mugabo yarataye umugore akagenda, ubwo ngubwo inshingano akazireka, aracyari umugabo cyangwa yabaye umugabo mwe? Oya, ariko se- Nabireke byose. Oya, reka maze nkubwire. Abasanzire Abasanzire bajya bavuga ngo abasanzire barazirana. Musenyera rwose. Uzarebere isi umuhungu Musenyera wanjye, rwose. urebere isi umuhungu wanjye, bazamuzane bamushyire no kuri kamera. Mumbabarire muzane. Oya, ahubwo njyewe icyo nshaka kugira ngo mbabwire. Ariko ubundi reka maze Urukundo ni rwa mbere. Kureba urukundo n'ibikorwa ntabwo. Aho mu ishuri ibifuzo biramera. Inshuro 1000, sibyo? Uwo mwana niyo yamwambukisha inshuro 1000, umuryango utasinye, ntaho yemerewe kuzajya. Icyo nicyo kintu cya mbere. Uzamusengera. Wese azambuka ati Wabyumvise ko umwana ari we bamufite? Reka da. Biri kumvikana neza cyane. Nyamara Urumva ntigenda ni urutego. sohoza Icyo amamenya. nshatse kubabwira ni kimwe: baba baramuhungishije ngo bazamwambutse rwihishwa, ntabwo bizashoboka. Byashoboka gute umwana ku mupaka yambuka ari uko ise na nyina babisinyiye? None se uyazamusinyira nka se? Ahubwo Byo basezeranye, uretse isezerano rihari. Mu irangamimerere umwana ntiyanditse. Yaranditse. Abona Nimba nimba yanditse. adahari yagiye Ntabwo atongeye. bishoboka. Birashoboka Ntabwo cyane. Mbese ubundi Iyo se adahari, atari aho ngaho. Ahubwo Ushobora kuvuga ko yapfuye kuko aba ataboneka. Nimba aricyo bitwaje, umwana bakamuburisha kugira ngo kubera babona ari we kibazo. Ari we Hari na rimwe mumufite. None se kambaze, Ni mwebwe mumufite. nimba uvuga ko tumufite, ari hehe tumufite? Nibyo nunangira. Nyine tumufite. Nibyo ngira ngo mwingire. Tumufite ubu ni nk'uko uri kubivuga, nk'uko ari twe tumufite, urabivuga nk'umuntu ubizi. Zana ibihamya by'uko ari twe tumufite, unabyerekane, unerekane n'ahantu ari. Ahubwo dore ikintu gihari ngiye kuzakora. Nibyo. Ni ukuvuga ngo ndashaka mumfashe mwebwe, wenda twatanga n'amatangazo, ariko ndabizi neza baravuga ngo ababurana ari babiri, umwe aba yigiza nkana. Byanga byakunda, buriya umuntu ngo ushobora kuyoberwa uburyo kwibyemo, ariko ntabwo wayoberwa ahantu aguhishe. Ariko Ni tuvuga ukuvuga ngo ngo ngenda mubwire, bizi uwo neza. mwana Umumama yaje yiba uwo umwana. mwana bamutwaye nyina. Yaribwe gukwibwa. Ni gute umwana yashimutwa? Njyewe Wenda ntabwo- Inzego No, reka njyewe mbabwize wenda ukuri, none n'abatwumva wenda bagende bavuge. Umuhungu wawe yarananiwe. Niba yarananiwe rero, mwishaka inzira z'inyirabucyamo za bugufiya zo gushaka kunyereza umwana. Murekure, njyewe nitwarire umukobwa n'umwana wabananiye, nzamutwara. Ahubwo reka mbanze mubwire iki. Imyaka 7 nigera, azohereza umwuzukuru wanyu. Umwuzukuru wanyu. Reka, Yamuka mutaye nyamuneka. Reka ntiyambara agatimba ariko. Yewe, reka mbabwire. Korodina nakambare, ntabwo namubujije, ahubwo mwebwe Ubu n'abadushyigikiye Umwana nimumuzane. bari gushaka kumva bashyigikira ubukwe bwacu. Ntabwo bari, arabakereje, arabahagaritse. Nyine ubanze wumve. Ubu hari abantu bashaka kwambara Umwana amakoti, nubwo yavuka bashaka akabura kwambara nyina, amakanzu. Umwana nubwo yavuka akabura nyina ari uruhinja. Kubera ubukwe bwacu. Umwana Abafana abaho nkanswe uriya ungana kuriya. Mwagiye mugakora ubukwe, amaraso yacu mukayasiga, hari umuntu wababujije? Okay, mubanze mugaragaza uwo mwana. Wababujije? Ntabwo byemewe. Mubanze mugaragaze Ahubwo uwo mwana. dore ngewe nimundeke, mwakoze kuba mwampaye amakuru, nabibaganirije, murabizi, nabibashimiye. Umuntu wangejejeho aya makuru rwose ndamushima, yarakoze rwose, yarakoze, yarakoze. Ngewe ndi mu nzira, ndi gushakisha, ndi gukora Ahubwo iperereza njye ry'aho umwana ndakeka ari. yuko ayo makuru yose ari mwe muyafite, mwashatse kujijisha. Amakuru kandi nanjye narayamenyeye ku muntu wantumyeho, nkaza Oya. tugahurira ahangaha. Njyewe ikintu Hari ahandi nayamenye ikintu nenda se. kugira ngo rwose uri umumama mwiza, n'uwo musore kuba wenda yarakundanye n'uriya mukobwa ni chéri wanjye, kuba yarakundanye na chéri wanjye, wenda hakabamo ikibazo cyo kuba kuko batari kumwe. Urumva ni ikibazo, buriya twese turi abagabo, wenda wasanga yarakwibye ubushobozi bitewe n'inshingano zaje. Yego, birashoboka. Sibyo? Rero mu by'ukuri, niba uri umubyeyi we, umubyeyi wese yadefanda umwana we, ariko ntabwo yamubuza amahirwe ari imbere y'iterambere ry'umuntu, ubwo y'umukobwa w'umuhungu we. Cyane ko Claudine abayeho neza n'umwana yawe abayeho neza. Kandi uwanyu. Njye nta Erega kibazo rwose. ngewe ibyo ntabwo nabyanze. Mugire ikibazo. Ngewe narababwiye ngo aho bigeze aha ubu ngubu, Korodina nagenda ashaka uwo ashaka, ntabwo mbizi, kimwe nuko yanasubirana n'umuntu. Ikibazo rero ni umuhungu arimo aringinga. Umuhungu aca ati: "Umbabariye, urabona ngo nakoze amakosa Elisa. menshi cyane, Elisa, nakoze amakosa menshi cyane, ariko nisubiyeho, ubu ndi umwana mwiza." Haciyeho iminsi itarenze 4 cyangwa 5, ngiye kumva numva haje umugore mushyashya ati: "Yanteye inda, yankuye mu ishuri." Yaba. Ngiye gukora ikizami cya leta, ndamwubaha, ambwira ko Claudine batakivugana. Kuri ubu ngubu umukobwa yagasabwa ati: "Njyewe nshaka uburenganzira bw'umwana wanjye kano kanya." Njyewe mu kanya nari kwivugira nti umuryango wanyu ufite amadayimoni y'ibintu. Njyewe niyo mpamvu. Icyo kintu mbabwiza ukuri, reka njye mbabwize ukuri. None se reka maze Ni ukuri. nkubwire, uretse ko ubivuga nk'aho wabihagazeho nk'aho ari byo, tuvuge ko ari nabyo. Ntababwira amakuru Byaba ntabwo nibyo. Amakuru ni amakuru, ntukajye wemeza ikintu nk'aho ari cyo, nk'aho wagihagazeho. Amakuru ni amakuru, ayo yose ni amakuru. We wanyihereye, si we wanyihereye. Nagushimiye kuba wampaye amakuru, nabigushimiye pe. Ngewe ndeka nikorera iperereza ryanjye, amakuru nyayo nzayakwihera. Icyo nabahakaniye cyo ni uko umwana wa Claudine atari njye umufite. Ese reka njyewe nibarize, wenda uyu mubyeyi nibarize ikibazo. Ngaho wenda gusubiza. Ukunze umwana, ukunze umukobwa, cyangwa urashaka ko umuhungu wawe Ubundi abana n'uriya mukobwa bose nyirizina ndabakunda. ni iki? Bose ndabakunda, ariko aho bigeze Claudine niba yumva ashaka gushaka uwo ashaka, ntabwo namubuza kujya gushaka uwo ashaka. Ariko nubwo yaba agiye gushaka uwo ashaka, ntabwo yabuza uburenganzira bw'umwana gusigara mu muryango. Aho usigara Ntabwo bishoboka. Asigara acyo. Asigara cyo. Uzamwonsa se? Uzamwonsa. Uzamwonsa. Inshuro zingahe ubona abana Ariko Ntabwo nabyo byo nabikora njyewe. Nyirasakunze, Kereka nyirakunze yabaye. arahari kandi afite Umwana ikitabo arajya kurerwa Mwagombye hasi. kuvuga ko umwana mugatanga Asigaye mu muryango. Ahubwo baramutaye. Ese Mwaramutereranye. Bo baramutereranye. Mwaramutereranye, mubibonye ubu ngubu. Mubibonye ubu ngubu. Mwamuteranye. Mwamutereranye umwaka n'igice, none mubibonye. Aje nawe agiye gushaka. Nishaka ibi imyaka 5 ujwe agakira n'ibibazo yari afite paraparara, ibintu bikaba byaragenze neza, akaba afite ubwenge bwo kongera guca bugufi kugira ngo asubize umugore we mu rugo, urumva icyo nta cyaha kirimo, nta cyaha kirimo, sibyo? Kandi nimba nta n'icyaha kirimo, Claudine akaba yumva ashaka gushaka uwo ashaka, Yaramukatiye. nasiga umwana. Yaramukatiye. Nasiga umwana we, namuhese se, ntahari se? Aramuhase kandi umwana ataracuka ku ibere. Umwana ni uw'imiryango ibiri ubu. Oya, ntabwo ari uw'imiryango ibiri. Umwana ni Reka, uw'imiryango. reka. Ntabwo arava ku ibere. Azava ku ibere, uzamwonsa se? Icyo Ntabwo arava ku nababwiye ibere. Ntabwo arava ku ibere. N'umwana w'ukwezi Ntabwo kumwe arava ku ibere. arakura atonga ibere. Noneho njye ntabwo Kandi nakwemera akabaho. yuko umwana musiga ngo abeho nawe. Ariko izo ni impuhwe. Ubwo ufite impuhwe z'umwana gusa. Reka mbabaze, reka mbabaze. Okay. Umwana ngo Mama Elisa, muretse niba ari ikibazo. Mbabaze Mama Elisa. Izi mpuhwe ni izabihe? Okay, reka twumve. Mama Elisa, tubazanyije ukuri, iyo Claudine muza kumenya ngo ngiye kuba mu gihugu cyo hanze nta wundi muntu bari kumwe, njyewe icyo ngiye kwibaza, unsubize neza: Nta wundi iyo muntu. Claudine aza gufata umwanzuro ati Akamenya ngiye yagezeyo. kujya hanze, Cyangwa akamenya yaragiye. cyangwa urugero agasubira iwabo i Burundi, ngiye gusubira iwacu i Burundi, mwari bwitambike hagati ya Claudine ngo ntabwo nshaka kuva aha ngaha? Icyo kiba gituje. Wari kwitambika, kuko ntabwo amaraso yacu twakwemera ko ajya kuba ahantu tutazi duhari. None se aba yatangwe nawe byahinze gute? Noneho reka Njyewe noneho none kugira ngo twabimenye. umubyeyi. Noneho amakuru warayatanze. Nyine Amakuru warayatanze. Uretse umubaze. Amakuru tutayamenye, tukumva wenda indege iramuteruye. Ubu naje nariye karungu. Sibyo. Buriya ni ukuvuga ngo ubundi usibye ko n'umwana mwiza kandi nkunda kunyuza ibintu mu mucyo, iyo nshaka nari kumushakira ibyangombwa byose tukagenda, kubera ko uriya muntu nta sezerano afite ryanditse. Ryamuzitira. Ariko reka Cyangwa waba ufite isezerano kujya hanze y'igihugu Reka da. wagenda. Kuba twaragize ngo Ibyo rero turi kubabwira ntabwo, ibyo Ntabwo turi kubabwira ntabwo muri kubyumva. Claudine nta burenganzira tukimufiteho nimba ashaka gushaka uwo ashaka. Ibyo ni Muzana umwana we rero, muzana uwo Muzana umwana we. Ntabwo azasiga umwana we. Kandi dushaka umwana, ubu ikibazo ahantu kiri ni umwana. Nimwe mwamwishe kugira ngo mukereze ubu. Nyine. Byabigize ikibazo, muramwisha. Kuki uvuga ngo ni Ya. Ubundi se ntabwo umukuru wabukora utarebye umwana, utabonye umwana ari Mbese ni wowe mubyeyi wakora ubukwe ubukwe atarabona umwana we atazi n'aho aherereye? Shyiramo imbaraga zishoboka. Mumwerekane basi. Umwana Claudine nawe afata umwanzuro we. Koresha. Urumva Nakoresha ko imbaraga niba uzi zishoboka. ahantu ari. Nanjye ndazikoresha, nanjye ntabwo nicaye ndetse njye ndishimye. Ahubwo nibyanga tuzaza no muri abayobozi. Nyine urabashaka. Ibi bintu rero. Muri iperereza Nibyanga nawe nanjye ni ukuvuga ngo amakuru nayamenye ubwo aho wayamenye, ahubwo niba wayamenye Nanjye kera. njyewe nari mfite gahunda y'ubukwe. Wowe wamenye kera, Claudine, amakuru y'uko dushaka umwana kwitangira invitation ngo twibwire inshuti zacu zibe zadufasha, twikorere ubukwe busobanutse bumeze neza. Ntabwo babuje kubukora. None batangiye kubivanga. Nimukore Ni ibiki? Invitation nimuzitange rwose, nimuzitange. Mu by'ukuri niba umukobwa kuki mushaka kumwicira future? None kuki mushaka kumwicira ejo hazaza he? Nta Ashaka muntu kumwicira ejo wabibabujije. hazaza he. Ariko se sinabemereye? Umwana wanyu tuzamuha Ariko namara se, tuzabyemera. Nimumuzane rero. Ngumva nyumvira we nese ubu Mumuzane. Oh, abuze maze iminsi mike ageze mu Rwanda, Hey. nje kubonana nawe Atabuze. bahita bamuburisha. Hey. Icyo atabuze, bamaze kumva amakuru ko dukundana, nje kumujyana ndi kumushakira Wowe ibyangombwa, mukundana. bahita Reka bagira gute? mbabwire. Bahita bamutwara. Ahubwo Uriya ibi mukobwa bintu mwimwicira ngiye kubishyiramo ingufu. mwimwiciraga mwimwicira ubukwe. Tuzagaruka kuri kamera tumaze kumenya Mwimwicira ubukwe. iki kintu kibyihishe inyuma. Mwimwicira ubukwe rwose. None se umbwira ute, uyu nguyu nimba aramenye amakuru ko umwana yabuze mbere, kuki atatanze itangazo cyangwa abimenyeshe ubuyobozi? Ahubwo ngiye nkabimenya ubu ngubu, ubu ndababaye. Ubu ni ukuvuga ngo iyo umwana atari Ndababaye. uwawe, aba ari hagati ya nyina no kwa se, iyo se wenda Si byo adahari, ndi no kukubwira kwa se. mama we Nyine ni ahari. ibyo, ibyo Ni ukuvuga ni byo. kuba ari byo rero icyakira, ni ukuvuga ngo ahubwo uwo mwana aboneke, noneho ubukwe butahe, nimumara gutaha umwana Ikibazo wanyu ni uko nabwo muri kuvuga tugire icyo ni uko muri kuvuga ngo uwo mwana ari yaba hagati ari mu maboko yawe cyane kandi Cyane, wenda ari mu cyane, maboko cyane, ari kandi he? wenda yaratwawe Ariko kandi n'abantu. uvuga ko umwana ari uwanyu. Ahubwo mushyiremo imbaraga. Muri kuzirika Claudine, muvuga yuko umwana nta Ya, nta nubwo Claudine kugenda, baba bigeze muri ubu kumuzirika. sinanamuzirika. Reka nkubwire, mujye mwicara namwe mutekereze neza kabiri, kuko nimba umwana abuze kubera ko ubukwe bugiye kuba, ntabwo bifite igisobanuro. Kandi reka mbanze nkubwire, ubu ngubu ngiye nta n'ikintu mfite cyo kongera kugutangariza. Uzi ikintu ngiye gukora? Ni ikintu kimwe. Ndagiye, sibyo? Ndagiye, fata ibyawe. Ko noneho ibi ni ibibazo. Uretse abakecuru ubu ngubu basigaye barabaye gute koko? Ngo ndebere, yaranankubise we, kubera ko yumvise ki ndi kwikundana n'umukobwa muvanye mu bibazo, ngiye kumugira gute, kumugira umugore. Ni ikibazo So, mu gikomeye. kwihangana rero, natwe tugakomeza tuzacica amakuru uko byifashe. Mumfashe Ariko kabisa, nta mumfashe kundi. kabisa. Imana ikomeze kubarinda.